nyakubahwa perezida w'urukiko rw'ikirenga, banyacyubahiro mwese mu nzego zitandukanye, nagira ngo ntangire nihanganisha abafite imiryango yabo bashyingura ababyeyi, bashyingura abana, bashyingura abavandimwe, bashyingura bashakanye, inshuti, mwese ndabakomeje cyane. Ndashimira kandi nanjye by'umwihariko urukiko rw'ikirenga rwatanze inzu yahoze ari urukiko rw'ubujurire, by'umwihariko tunashimira Profesori Rugege wabigizemo uruhare rwe ku giti cye, nubwo atashoboye kuba ari hano ariko twabonanye ku mugoroba. Ndanashimira Akarere ka Musanze ku bushake kagize, imbaraga kashyizemo kugira ngo uru rwibutso ruboneke kandi ruboneke mu gihe gitoya, nabwo mukwiye kubishimirwa. Icyo naheraho mu gutanga iki kiganiro ni ukugaragaza ko abajenosideri bahemukiye igihugu, kuko ubundi ntabwo twagombye kuba turi mu gikorwa nk'iki ngiki. Bangije bikomeye indangagaciro z'umuco nyarwanda, kuko ubundi mu mibereho y'abantu iyo bava bakagera icyo buri wese yifuriza undi, no mu muco nyarwanda ni uburenganzira bwo kubaho, ari nayo mpamvu indamutso yacu buri gitondo ni waramutse, umusezeho ni wirirwe, urabeho, uraho. Ntabwo mu muco nyarwanda habamo kwica. Ibi rero aba bakoze barigisha ubwabo bishe umuco nyarwanda. Umwihariko munini w'iyahoze ari Perefegitura ya Ruhengeri, ni nayo ngira ngo nibandeho cyane, ari nayo aka Karere ka Musanze gaherereyemo, ndetse na Gakenke, Burera n'igice cya Nyabihu. Umwihariko ni muremure, ariko kimwe mu biburanga ni uko nk'ahandi henshi mu Rwanda cyangwa hose urwango rw'Abatutsi rwarigishijwe runashyirwa mu bikorwa mbere ya 1994 kandi ku buryo buremereye. Hano naho niko byagenze. Ikindi twavuga ni uko abenshi mu bari abategetsi, abakuru ba Leta, abakozi ba Leta bakuru, n'ab'ibigo bitari bya Leta na za banki n'abasirikare bakuru, benshi bakomokaga hano mu yahoze ari Perefegitura ya Ruhengeri, bagize uruhare rukomeye mu gutangiza ingengabitekerezo ya Jenoside mu gihugu, mu kuyikwiza aho bakoraga hirya no hino mu Rwanda, no mu gushishikariza ikorwa rya Jenoside atari mu Ruhengeri gusa, ahubwo ahantu hatandukanye mu gihugu aho bakoraga. Uyu mwihariko bawuhuriyeho n'abakomokaga ku Gisenyi n'igice cya Byumba bitaga Urukiga. Niyo mpamvu nakoresheje amazina ya kera kugira ngo bishobore kumvikana neza. Mwaka w'inyuma ya 1959 Perefegitura ya Ruhengeri yaranzwe n'ubwicanyi kimwe n'ahandi henshi mu gihugu. Ruhengeri yari ifite abayoboke bakomeye ba Parmehutu batangije kwica Abatutsi ku itariki 6/11 1959, bakurikira ubwicanyi bwari bwatangijwe Gitarama ku itariki ya 2/11 1959, ku matariki abiri ya 6/6 Ugushyingo 1959 nibwo sheferi zose za teritwari yahoze ari ya Ruhengeri zatwitswe, bica Abatutsi, banyaga amatungo yabo, babatwikira amazu. Abarwanashyaka ba Parmehutu batangira ibitero ku yahoze ari sheferi ya Buheruka yatwarwaga na shefu witwaga Bisamaza, n'iya Bukonyabugarura yatwarwaga na shefu wa Bukama. Tariki 7/11/1959 barakomeza batera muri sheferi ya Murera yatwarwaga na shefu Kamari, babiri nabo baheraho bamutwikira, bakomereza kuri sheferi ya Bugarura, Ndorwa, Bukamba, Rwankeri n'ahandi. Kugira ngo tubishoboke, Abaparmehutu bose mu Rwanda bakwizaga impuha mu baturage zivuga ko hari umuntu w'umutware wishwe ukomeye w'Umuhutu, kugira ngo Abahutu bashobore kwitabira ubwo bwicanyi. Na hano mu yahoze ari Ruhengeri niko byagenze, hakurikijwe impuha y'uko batazabica mu mpaka. Tugiye aho sushefu bakomokaga mu Ruhengeri bakwiza impuha ko yishwe n'Abatutsi.
bituma abaperimihutu birara mu batutsi barabica abana n'abatwikira nk'uko nababwiye byitwa ko ngo ari ukumuhobera nababwiraga mu karere ko henshi mu gihugu ari uko babikoraga ndabahengera ebyiri nk'i Rwamagana hishwe abatutsi ku itariki 12 z'ukwa gatandatu 1961 barishe umudepite mu parlement witwaga Kajangu icyo gihe imbaga y'abatutsi yararimbuwe mu Buganza bashinjwa kuba ari bishe Kajangu nyamara siko byari byagenze ku Kajangu yari yishwe n'abakajangu ubwabo bapfinzanje zari hagati yabo biyobowe n'uwitwa wigeze kuba minisitiri w'ingabo ku butegetsi bwa Kayiba muri Kigali ahitwaga mu Burundi na cyambwe ayo mayeri yarakoreshejwe itariki 5/8 1968 hicwa abatutsi abandi barakomeretswa biturutse ku gihuha cyakwijwe ko uwari minisitiri w'ubucamanza icyo gihe Anastase Makuza ko yapfuyijwe n'abatutsi nyamara nabyo ntibyari ukuri ahubwo Makuza yari yagize impanuka y'imodoka ariko bikurikirwa no kwica abatutsi babeshya ko ari bo bamwishe ibi binagaragara mu nyandiko yakozwe n'uwari rezidant w'Ububiligi Colonel Rogers ku itariki 9/8 1961 niwe usobanura ayo mayeri yakoreshejwe kugira ngo abatutsi bo mu Bwanacyambwe bicwe ikindi rero mutazi wenda ni uko hose bararetse abatutsi baricwa impamvu byashobokaga ababiligi bari babihagarikiye bakanatuma bikorwa nta nkomyi hari n'abo babigizemo uruhare ubwabo hano mu yahoze ari perefegitura ya Ruhengeri muri 1959 waheruraga administrateri wa teritwari yari umubiligi witwaga Joseph Domani yarabirebereye ashyigikira Parimihutu n'ibyo bikorwa byo gutwikira abatutsi no kubica mu batutsi bari basigaye batatwikiwe ibyo nabyo bikorwa ku mabwiriza yatanzwe n'abakozi babiri b'ababirigi bakoreraga teritwari ya Ruhengeri barimo uwitwaga Docler ndetse n'uwitwaga Docasteri icyakurikiyeho kindi cyaranze yahoze ari perefegitura ya Ruhengeri tugomba kumenya mu mateka ni uko yaranzwe no gucira kujugunya abatutsi babajyana mu Bugesera cyari igikorwa nicyo cyateguwe n'abakoloni kuko babakusanyirizaga mu mazu ya leta no muri za kiliziya bakabashyira ahantu bitaga kando transit inini zari ahantu habiri zari hirya ahangaha ku mazu ya Sopirwa niho hari kando transit imwe indi ikaba yari kuri paruwasi ya Nemba ababirigi rero bazanaga za kamyo bagapakiramo abantu bakabajyana i Nyamata icyo gikorwa cyo kubajyana i Nyamata cyari igikorwa kigambiriwe kugira ngo babajyane mu mibereho mibi babavanaga ahantu muzi ko hari ubukonje hano mu yahoze ari Ruhengeri bakabajyana i Nyamata hadatuwe kandi hashyushye ibyo byahungabanyije ubuzima bwabo bikomeye kandi kubiza amategeko murabizi kujyana abaturage bigambiriwe ku buryo batoranyijwe hashingiwe ku cyiciro barimo ukabajyana mu bice bitari ibyabo kabafungiramo biri mu bigize icyaha cya jenoside n'iyo kubica byaba bitaraba bamaze kugezwa mu Bugesera abatutsi bo mu Ruhengeri ndetse n'abavuye ku Gikongoro n'ahandi bakomeje kwizera ko bazasubiza iwabo kuko ntibari bazi impamvu bahajyanye bituma uko iminsi ihita bagezeho banga gukora banga guhinga basa nk'abiyicisha inzara bituma ubutegetsi nabwo bushyiraho imbaraga kugira ngo bubategeke guhinga bityo bazakomeza babe mu Bugesera uwari perefe wa Kigali uwari minisitiri nako w'ubutegetsi bw'igihugu mumbabarire yari atariwe minisitiri ahubwo yari perefe wa Kigali ukomoka hano mu Ruhengeri Andreas Sebatware niwe wari we n'umusaza mu Bubiligi icyo gihe yatanze amabwiriza yuko abatutsi b'impunzi bajya mu Bugesera batagomba kuhava ndetse ko bagomba kubakumira kugira ngo bemere bahinge kandi bazahabe atanga amabwiriza ku itariki 9/5 1966 yanditse mu buryo bukurikira
nta muturage wo muri Kanzenze uzahabwa uburenganzira bwo kugira komine yimwe ajyamo atarafata isambu ngo ayihinge nibura kimwe cya kane. Kugira ngo umuturage wa Kanzenze abone resepasi ubwo ni icyangombwa cy'inzira, agomba kuba afite urwandiko rwa burugumesitire rubimwemerera. Nsabye nkomeje abantu bose bajya mu Bugesera kwitonda kutagira umuntu bazana mu modoka zabo adafite uburenganzira bwa burugumesitire, cyane cyane abakobwa nibo bakunda kuzana muri ubwo buryo. Icyo aya mabwiriza avuga ni ukuvuga ko Abatutsi bajyanwe mu Bugesera bagombaga guhahama bakahaba nk'imfungwa, bikaba binabujijwe umuntu wese ashobora kuba yagira uwo atwara mu modoka yamujyana i Kigali n'ahandi, byari bibujijwe. Ku batabizi, buriya hari ahantu hafi y'urwibutso rwa Ntarama aho bita kuri Arete hahoraga abasirikare bahari bareba umuntu usohotse i Nyamata imodoka yagira kuri aho bita kuri Arete nyine bakayivuga ngo Arete, naho izina ryavuye. Uwo basangaga adafite iki cyangombwa cya burugumesitire baramwicara bakamuta muri kiriya gishanga cya Nyabarongo. Nk'uko byari bimeze bivuye kwa aya mabwiriza ya Leta 63. Abayobozi b'amashyaka ya Inari na Radere batari mu murongo wa Parmehutu barafashwe bajyanwa i Kigali barakubitwa, hanyuma baza kubimurira hano mu Ruhengeri, babarunda ku gasozi kitwa Kamashinga murakazi, nyuma barabica bahambwe n'abanyururu. Bamaze kubacuza imyenda bari bambaye, abambura amasaha n'imikandara yabo. Aba bantu ntabwo bigeze bibukwa na rimwe, ari nayo mpamvu ku munsi nk'uyu turi n'imbere y'iyi nzu y'urukiko yabereyemo imanza ariko nyinshi cyane z'akarengane, ngira ngo amazina y'aba bantu bishwe muri 63 batigeze bagira ubunamira, batigeze bahabwa icyubahiro bakwiye nk'abantu, nabo mbavuge abashoboye kumenyekana tubazirikane. Harimo Michel Rwagasana wari umunyamabanga mukuru wa Inari, yari n'umuhutu akaba mwene se wa Kayibanda, murabizi no mu ntwari z'igihugu yari yaranze gukurikira umurongo w'abicanyi. Hari Afrika Tienne, Rutsindintwara na Yosefu, Birikanyi Tadeyo, Burabyo Doni, Bwanakweli Prosper, Ndahiro Louis, Kabibe Edouard, Ndazaro Lazaro, Karinda Kariste, Isa Kiwanuka, Ntaganda Zariasi, Zari Ramadani, Rwende Etienne, Biniga Tarsis, Musa Juma, Magabo Deo Gratias, Ngenza Maguru Thomas, Nyangezi Fiacre, na Rwanga Rugambwa Biri Inyasi, nabo baruhukire mu mahoro. Bicwe mu Ruhengeri birashoboka ko hari n'abandi, niyo mazina twamenye, ariko hari n'abicwe ahantu hatandukanye mu Rwanda nk'abiciwe i Kibungo barimo uwitwaga Karimbanya Simoni na Karamuheto Filipo. Uyu Karamuheto Filipo ni sebukwe wa Pasiteri Bizimungu, akaba yari umuganga. Bamwe mu bapfakazi b'aba bantu biciwe hano mu Ruhengeri barimo Madamu Bwanakweli, Madamu Burabyo, Madamu Afrika, Madamu Rutsindintwarane, Madamu Rwendeye, Madamu Miniga na Madamu Ndahiro, bafashijwe n'umupadiri w'Umubirigi wabaga muri Collège Saint André i Nyamirambo witwaga Reginald Grendel, abashakira amacumbi kumumena, ariko Leta ya Kayibanda imumerera nabi cyane kubera ko afashije abo bapfakazi. Nyuma y'imyaka ibiri yagiye iwabo muri konje, Leta itegeka yuko atazagaruka mu Rwanda ngo kubera yuko abangamiye umutekano w'igihugu. Icyo bamuzizaga ni icyo gusa, icyo gikorwa cy'ubumuntu cyo kuba yarafashije abapfakazi b'abantu bari baricuye hano mu Ruhengeri muri 63. Uyu Reginald Grendel yabaye intwari cyane, nyamara afite mwene nyina witwaga Leopold Grendel. Mushobora kuba mwaramumenye bamwe. Leopold Grendel ni umwe mu bashinze ishuri bitaga Iskapa ryabaga hirya hano Inkumba. We yari umuparmehutu wuzuye utandukanye cyane na murumuna we. Gereza ya Ruhengeri nayo twayivugaho gatoya, yaramamaye mu mateka y'imitegekere mibi n'ubwicanyi, igirwa inzu yitotezwa n'iyicarubozo, ariko yo ntiyafungiwemo Abatutsi gusa, murabizi yanafungiwemo n'abandi Leta yabaga idashaka cyangwa abagiranye ibibazo nayo nk'abategetsi bo kuri Repubulika ya mbere bahiritswe na Habyarimana muri 73, n'abiswe agatsiko ka Majoro Lizinde n'abagenzi be bashinzwe gushaka gukora kudeta mu mwaka w'1980. Abo bose bafunzwe nabi cyane, benshi bicirwa muri gereza ya Ruhengeri. Nk'uko byagaragaye mu rubanza rwa Lizinde, bakoresheje
abagize uruhare muri ubwo bwicanyi babitegetse bari abategetsi bo hejuru bari muri leta barimo perezida Habyarimana ubwe proteze Giranyirazo muramuwe icyo gihe bari prefe ku Kibuye ariko bamukura ku Kibuye bamuzana mu Ruhengeri kugira ngo ayobore ibyo bikorwa n'abasirikare bakomeye bari begereye Habyarimana harimo Colonel Sagatwa Colonel Serubuga Colonel Buregeya n'abandi ibyo byose nibyagaragajwe mu rubanza rwa Rizine rwabaye ku itariki 21 kugeza kuri 26 Kamena 1985 kuko Rizine yasobanuye uko byagenze anavuga ko abo bategetsi bakoreshaga uwayoboraga gereza ya Ruhengeri ni ya Gisenyi Sembagare Théodomire na Cyarahani Pierre Désiré ndetse na Ntebandi bayo wakimwe uyu ni wayoboraga gereza ya Gisenyi aba bayobozi ba gereza bakoreraga aba bantu iyicarubozo rikomeye barangiza bakaburiza imodoka ziherekejwe n'abasirikare bakajya kwicwa muri gereza ya Ruhengeri Sembagare yategekaga aba bantu kuyora n'intoki amazira ntoki y'abandi banyururu hanyuma akabaha ibyo kurya badakarabye yabikoraga yarabanje kubicisha inzara bigatuma bemera bakarya kuko nta kundi bari kubigenza iyo babaga bamaze kubica nanone nk'uko byagaragajwe nari izinde mu buhamya yavuze kuko yari n'umwe mu babikoraga bahimbaga seritifika ni ukuvuga inyandiko z'umuganga yuko bishwe n'indwara bari bafite rero abaganga babikoraga hano mu bitaro bya Ruhengeri numve ko serivisi zose zakoreshejwe ibitaro bya Ruhengeri hari umuganga witwaga Dr Hakizimana Cypriani niwe wakoraga izo mpapuro zemeza ko imfungwa zazize indwara kandi zabaga zarazize itoteza ryakorewe hanyuma Dr Hakizimana yaje kwimurwa mu Ruhengeri babishinga undi muganga witwaga Dr Habineza Concorde wakomokaga Save mu karere ka Gisagara ariko nabo barimo ntagondwa zibyumva kimwe n'aba bantu ibyo bitaro bikaba byarabarwaga n'umusirikare nako n'umuganga w'umufaransa Dr Touches ni nawe ashoboye kubisobanura kuko we ntiyabyemeraga ariko akaba ukunda bigenza nubwo abo banyapolitiki ba Repubulika ya mbere biciwe hano mu Ruhengeri na Habyarimana batazize jenoside kuko ntabwo bishwe bahorwa ubwoko bwabo bishwe kubera impamvu za politike ariko murumva ko iyi leta ya Habyarimana yari ifite ubugome bukomeye yari leta yica leta itoteza leta igendera ku ngengabitekerezo y'urwango n'akarengane ndetse ni muri iyo myaka bikabereka ko gutegura jenoside imizi yayo yari ihari mwaka w'1973 urumva ko nagiye ngenda uko imyaka yabaye mibi cyane yagiye isimburana muri 1973 kimwe n'ahandi mu gihugu mu mashuri yisumbuye yari mu Ruhengeri ndetse no mu nzego za leta n'iz'abikorera abatutsi barirukanwe baba abakozi n'abanyeshuri muri Ruhengeri koleje ya Musanze ndetse n'ishuri nderabarezi ry'abakobwa rya Rwaza birukanye abarimu n'abanyeshuri b'abatutsi bahigaga n'abarimu bahigishaga n'abanyeshuri b'abatutsi bahigaga kandi biyoborwa na prefe wa perefegitura Inyasi Karuhije icyo gihe mu Ruhengeri hanabaye ibikorwa byo gukorera urugomo abatutsi no kongera kubatwikira nk'uko byari byaragenze muri 59 na 63 cyane cyane muri za komine Mukingo muri Mukingo ho byanayobowe na Matias Mpiranya icyo gihe yari depite yaje kuba burugumesitiri inyuma murabizi ariko ubwicanyi bw'abatutsi bunakorwa muri komine Nkuri Kinigi Ndusu Gatonde na Nyarutovu ifitanye amateka n'aka karere ka Musanze ni iyicwa ry'umunyamerika kazi Diane Fossey bahimbaga Nyiramacibiri abakuru muramuzi uyu munyamerika kazi yari yaritangiye ubuzima bw'ingagi mu Birunga yicwa ku itariki 27/12/1987 yarasiwe mu rugo iwe ku kagambane ka prefe Zigiranyirazo Protase wari munamu wa perezida Habyarimana twongere tubishimangire akaba yarafatanyije n'abandi bagizi ba nabi yohereje bamuhoye rero yuko aba bantu bari bafite agatsiko kibaga ingagi zikagurishwa rwihishwa ubushakashatsi bwerekanye ko ingagi imwe bayigurishaga amadolari 20,000 yari amafaranga atari makeya 87 bimaze kumenyekana bagambanira umuzungukazi baramwica
hari umunyamakuru w'umwongereza witwa Nick Gordon yakoze ubushakashatsi bwimbitse yanabisohoramo filme documentaire yerekana akagambane kakorewe nyiramacibiri mu kumwica kayobowe na Zigiranye nk'uko namaze kubivuga ndetse na Christophe Mfizi muzi yoboraga ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru yanditse inyandiko yise Réseau Zéro muri mirongo iyi nyandiko Réseau Zéro yerekanye uburyo aka gatsiko nako kagize uruhare mu kwica nyiramacibiri ndetse anagaragaza uburyo Leta Habyarimana yarashyizeho uburyo bwo kwica harimo abo bitagarize Escadron de la Mort Réseau Zéro n'abandi tugere mu myaka rero ya 1994 Ruhengeri iri muri prefeture zabanje kwica Abatutsi ariko bigeze cyane cyane muri 1991 1992 1993 uko abasirikare ba leta icyo gihe batindwaga ku rugamba niko abagogwe bo muri Ruhengeri Gisenyi n'abahima bo muri Byumba bicwaga mu mpera za 1992 ubwicanyi bwakora Abatutsi biganjemo abagogwe muri Ruhengeri na Gisenyi ho bwarashakuje bwageze mu mahanga icyo gihe kubera ko itangazamakuru ryari ryaratangiye kubivuga noneho guverinoma y'u Rwanda ikora ibishoboka kugira ngo ihishe ubwo bwicanyi bitewe n'ubwo buryo itangazamakuru ryabwerekana guverinoma yashyizeho komisiyo yayo kugira ngo icukumbure uko icyo kibazo cyaba giteye ariko ntaranajya no kubyo komisiyo zagaragaje iyo turebye raporo guverinoma bwayo yakoraga za raporo abakozi ba leta bakoraga raporo zerekana uko Abatutsi bicwa muri Gisenyi Ruhengeri Byumba na Kibungo ariko ubwo ndibana cyane cyane hano muri Ruhengeri hari nka raporo yakozwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu ku itariki 6 z'ukwa 7 1991 Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu icyo gihe yari Faustin Munyazesa uvuka Ibyumba yari raporo yerekanaga uko abagogwe bishwe muri mu mwaka wa 1991 akavuga ko muri Gisenyi na Ruhengeri muri mu mwaka wa 1991 abagogwe bashoboye kumenyekana bishwe ni 286 umve biri muri raporo ya leta 286 muri Ruhengeri na 86 muri Gisenyi iyo raporo ya Minisitiri Munyazesa yanatangaga amazina y'abishwe serire bari batuyemo segiteri bari batuyemo na komine birabagaragariza ko kwica Abatutsi cyari igikorwa cya leta yari gahunda ntabwo ari ibyakorwa n'abaturage batabwirijwe Munyazesa akanagaragaza ko muri buri komine uko Abatutsi babaga bishwe akavuga ko muri komine Butaro hishwe abantu 24 abapfakaye ni 14 imfubyi 44 komine Kigombe ni hano muri uyu mujyi abishwe 15 abapfakaye 10 imfubyi 40 komine Nkumba abishwe 15 abapfakaye 10 imfubyi 40 komine Kigombe nibeshye abishwe ni 17 abapfakaye 14 imfubyi 46 Kidaho abishwe 20 abapfakaye 27 imfubyi 97 abishwe 20 abapfakaye 18 imfubyi 59 hari indi nyandiko yo ku itariki 15 z'ukwa 10 1991 iyo yakozwe n'umuyobozi mukuru directeur general wari ushinzwe politike muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya komine yitwaga Kubwimana Eterne iyo nyandiko ya Kubwimana Eterne turanaziranye kuko ubu ngubu aba mu gihugu cy'Ubufaransa yitwa Tuba igaragaza ko hagati y'ukwezi k'ukwakira 1990 ni ukuvuga inkotanyi z'igitangiza urugamba rwo kubohora igihugu kuva mu kwakira 1990 kugeza muri Kamena 1991 umva ni raporo ifata hafi umwaka igaragaza uko abatutsi bishwe muri icyo gihe yerekana ko imibare y'abatutsi bishwe n'abahohotewe muri prefeture ya Byumba Ruhengeri Gisenyi na Kibungo yari iteye ku buryo bukurikira abishwe numva umubare ukungana abishwe 1,508 mu mezi 9 muga 302 abapfakajwe n'ubwicanyi 633 abagizwe imfubyi
ibihumbi bibiri magana abiri mirongo irindwi na bane turimo mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe. Iyo nyandiko irangiza ivuga ko n'ubwo ubwicanyi bubabaje nicyo gitangaje iteka leta yerekana uko abantu abatutsi bishwe yarangiza ikanasobanura impamvu zabo. Baravuga ngo n'ubwo ubwicanyi bubabaje guverinoma y'u Rwanda yibaza impamvu igomba guhora ishyirwa mu majwi kubera iyicwa yakoze ry'abagogwe mu gihe FPR ariyo nyirabayazana w'iyicwa ry'abo bantu kandi ikaba itamaganwa n'amahanga nuko byanditswe muri raporo. Leta iriyemerera ko yishe abatutsi b'abasivili bahora ko ari abatutsi ariko yarangiza ikavuga ngo FPR niyo nyirabayazana. Yaba nyirabayazana gute ihuriye he n'iryicwa ry'abo bantu ko leta ishinzwe kurengera abaturage bayo leta ifata intwari ikarwana na FPR ntize kwica abaturage. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu navuze mu kanya Munyazesa Faustin iyo nyandiko ya DG Eterne yayishyikirije minisitiri we. Minisitiri amaze kuyibona nawe yakoze raporo ayohereza perezida wa repubulika amubwira ibikubiyemo uko abantu bishwe n'iyo mibare komine ku yindi. Dufite n'indi nyandiko yo ku itariki 17 z'ukwa karindwi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe. Iyi nyandiko nayo ni yakozwe na minisitiri Munyazesa Faustin ayandikira perezida wa repubulika amugezaho imibare y'abantu bishwe abakomerekejwe abagizwe ibimuga n'ibintu byangijwe muri buri komine zari zigize perefegitura ya Byumba Gisenyi Ruhengeri na Kibungo ndetse n'ibyiciro baherereyemo. Iyo mibare nayo yari ijyanye n'umwaka wo kuva ku itariki ya mbere Ukwakira igihumbi magana cyenda mirongo icyenda kugeza kuri 2029 Kamena igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na rimwe ikaba yari iteye itya Byumba. Ni raporo ngiye kuvuga uko ibivuga yabivugaga Ibyumba 894 kuvuga ngo nabapfuye nabishwe 894 barimo abagabo 636 n'abagore 258 abasigiwe ubumuga 188 barimo abagabo 57 abagore 21 n'abana 21 abapfakajwe 372 barimo abagabo 91 n'abagore 281 imfubyi zapfushije ababyeyi bombi 219 izapfushije umubyeyi umwe 253 abafite munsi y'imyaka 5 518 hejuru y'imyaka 5 954 abanyeshuri 339 bose niyo mibare mwiyo raporo ibigaragaza muri Byumba gusa. Ruhengeri abishwe 117 barimo 103 b'abagabo na 14 b'abagore abasigiye ubumuga 101 barimo 362 b'abagabo 22 b'abagore na 17 b'abana abapfakaye 86 barimo 10 b'abagabo na 76 b'abagore imfubyi zapfushije ababyeyi bombi 9 izapfushije umubyeyi umwe 292 abanyeshuri 70 Gisenyi abapfuye 470 abasigiye ubumuga 9 barimo abagabo 8 n'abagore n'umugore umwe abapfakajwe 153 barimo abagabo 35 n'abagore 118 imfubyi zapfushije ababyeyi bombi 47 izapfushije umubyeyi umwe 354. Iyo nyandiko kandi yerekanaga ko hari abantu 169 baburiwe irengero biganjemo abagogwe barimo 20 bakomokaga muri komine Nkuri 33 bo muri Mukingo n'116 bo muri komine Kinigi igakomeza isobanura ko bishoboka ko benshi muri abo bantu bapfuye. Mwumve buri gihe bongeragaho ibisobanuro ko abo baburiwe irengero ngo birashoboka ko benshi bapfuye ngo cyangwa ngo urubyiruko rurimo rukaba rwaragiye mu Nkotanyi. Muri Werurwe hari icyari kigiye kunshika ni ikijyanye n'ishuri rya jandarumori ryari hirya ahangaha bitaga Ejena ubu hakorera riyakoreje ya polisi. Ejena yayoborwaga muri iki gihe na Uwihoreye Charles yari koroneri aza gushinjwa yuko yatumye ari we watumye Inkotanyi ziza gufunguza gereza ya Ruhengeri arafatwa arafungwa asimbuzwa witwaga Majoro Jean Marie Vianney Nzapfa ku munsi uvuka ku Kibuye. Uyu Jean Marie Vianney Nzapfa ku munsi ni we
wagize uruhare rukomeye mu bikorwa bitaga byo kwihorera byo kwica abatutsi babahora yuko kubera uburakari bw'uko inkotanyi zashoboye kugera muri gereza ya Ruhengeri zigafunguza abantu bari bahafungiye nzapfa ku munsi ubu ngubu yahungiye mu gihugu cy'Ubufaransa niho aherereye muri Werurwe 1983 ngira ngo murabizi habaye hano komisiyo mpuzamahanga y'imiryango itanu yaharaniraga uburenganzira bwa muntu yari irimo igizwe n'impuguke icumi zo mu bihugu bitandukanye zari ziyobowe n'utwaga Jean Carbonare ukomoka mu gihugu cy'Ubufaransa ni nawe wari perezida w'iyo komisiyo uwitwa Philippe Dahinden w'umusuwisi René Denis Segui wo muri Cote d'Ivoire Harrison Deforge wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Eric Giré wo mu Bubiligi William Shabas wo muri Canada Aridou Ouedraogo wo muri Burkina Faso André Paradis uyu ni umunyakanada Réo Dink wo mu gihugu cy'u Buholandi ndetse na Paul Dodenvar wo mu Buholandi nawe aba bantu bakoze ankete ibirebana n'ubwicanyi hano mu yahoze ari Prefecture ya Ruhengeri ndetse na Prefecture ya Gisenyi baza kugaragaza ko hari ubwicanyi bukorerwa abatutsi kandi bukozwe na leta buyobowe na leta n'ingabo zayo bakanerekana ko ba burugumestre muri buri komine aribo babigiragamo uruhare bafashijwe n'abasirikare bakagaragaza uruhare rwa burugumestre Tadeo Gasana muri komine Kinigi na burugumestre Kajerijeri wa Mukingo yewe banerekana n'ibyobo abatutsi baragiye batabwamo bimwe na bimwe bakanasobanura ko bamwe mu baministre barimo Joseph Nzirorera Dr Kazimir Bizimungu nabo bazaga kuyobora ibyo bikorwa mu Prefecture ya Ruhengeri bakomokagamo Jean Carbonare iyo raporo yayegereje mu nzego zose iyo wasubiye n'iwabo mu Faransa anabonana n'itangazamakuru ajya kuri imwe muri televiziyo za leta yitwa France 2 ku itariki 28 z'ukwa mbere 1993 avuga ko ibintu bimeze hano uko ubwicanyi buteye yerekana ko leta y'u Faransa ibushyigikiye ararira kuri televiziyo ku buryo bugaragara asaba yuko abaturage b'abafaransa basaba leta yabo kureka gukomeza gushyigikira ubwo bwicanyi yitabye imana nyuma ya jenoside tujye tumwibuka nyuma yaho umuryango w'abibumbye umaze kubona iyo raporo ya Carbonare n'itsinda rye wohereje itsinda ry'umuryango w'abibumbye noneho ryari rikuriwe n'umuntu witwa Bakre Warindiaye riza mu Rwanda ku matariki 8 kugeza kuri 14 1993 bakora nabo iperereza ku bwicanyi bwakorerwaga muri Ruhengeri na Gisenyi basohora raporo yabo ku itariki 11 z'ukwa munani 1993 nabo bagaragaza ko ubwicanyi buriho bukorerwa abatutsi muri Ruhengeri na Gisenyi bukorwa na leta ikoresheje ingabo zayo abatutsi bakibasirwa batoranyijwe nk'abaturage b'abasivile abatutsi byonyine iyo raporo nayo yerekanaga ko ibyo bikorwa ari intangiriro ya jenoside igasaba amahanga yuko agira uruhare mu kubihagarika ariko amahanga ntiyabyumvise ikindi cyaranze yahoze ari Prefecture ya Ruhengeri nacyo tutaca ku ruhande ni uruhare rw'ibigo bya gisirikare ikigo cya Mukamira ndetse n'icya Bigogwe hagati y'umwaka w'1992 n'1993 cyane cyane muri ibyo bigo byombi hatorejwe itsinda ry'interahamwe ryari rikomeye ni itsinda bitaga turi hose babaga ari abasore batoranyijwe mu bahutu bizewe bakurikiranye neza ko ari abahutu batavanze bakajyanwa mu bigo bakigishwa intwaro bakigishwa kwica abantu benshi kandi mu gihe gitoya babise turi hose kubera yuko aba basore iyo barangizaga imyitozo mu Bigogwe no ku Mukamira ni nabo bajyanaga kwica abasivile muri izi komine nagiye mvuga bagasubira iwabo muri komine zitandukanye bagatoza indi mitwe y'interahamwe bahasanze noneho rero jenoside igeze nibo bagiye banajya gutanga ubufasha ahantu hatandukanye nko mu Bisesero bagiye bavuye muri Gisenyi za komine Kayove n'ahandi boherejwe na Lieutenant Colonel Anatoni Nsengiyumva iryo zina rya turi hose nicyo risobanura ni naho ryaturutse kubatoza rero byakorewe muri ibyo bigo byombi maze kubabwira kimwe giherereye ubu ngubu niba nkebeshya mu karere ka Nyabihu ariko ni mu yahoze ari Prefecture ya Ruhengeri tuvuge kandi gatoya ku ruhare rwa noneho rw'abize uruhare rwa kaminuza y'u Rwanda
ishami ryahoze riri Nyakinama irya hangaha muri 90 abatutsi bigishaga muri kaminuza ya Nyakinama barafunzwe abanyeshuri barirukanwa abandi nabo barafungwa bake muri bo baranabica mu bafunzwe nababwira bamwe muri bo babiri tunibuka Frère Jean Damascène Ndayambaje wari umwe mu bahanga igihugu cyari gifite muri psychologie mu bijyanye n'indwara zo mu mutwe icyo gihe niwe muhanga wenyine u Rwanda rwari rufite icyo gihe yarafunzwe bamuhora ko ari ikitso cy'inkotanyi niko babyise nyamara Habyarimana ni ubwo wari waragiye kumushaka amuvana muri UNESCO aho yikoreraga amuzana mu Rwanda ariko urugamba rw'ubuhoro igihugu rutangiye yahise ajugunywa muri gereza yaje kuvanwamo gereza ya Ruhengeri hirya hano yavanywemo ku itariki 26 z'ukwa mbere mu mwaka w'1991 afunguwe n'inkotanyi ariko yaratotejwe cyane undi watoterejwemo nawe wari umwarimu wa kaminuza umwarimu w'umuhanga Professeur Laurent Nkusi nyakwigendera senateri witabye Imana umwaka ushize Laurent Nkusi nawe yafungiwe muri gereza ya Ruhengeri hamwe na mugenzi we Frère Jean Damascène Ndayambaje baratotezwa cyane ikibabaje rero nuko byaranagizwemo n'uruhare n'abari abayobozi ba kaminuza wari umuyobozi wa kaminuza yungirije wari rektori wa campus ya Nyakinama Anatole Rwagasana n'uwari umunyamabanga mukuru wungirije wa kaminuza ya Nyakinama Alphonse Murego nibo bagambaniye aba barimo b'abatutsi barafungwa bigishaga abantu aba bayobozi ba kaminuza bari no muri komisiyo ya prefegitura bitaga komisiyo de triage izi komisiyo de triage ni ukuvuga zari muri buri prefegitura yose zari komisiyo ngo zishinzwe kurobanura abari byitso n'abatari byitso mu mfungwa zajyaga rero muri buri gereza zikareba dosiye z'abantu zigategeka abagomba guhama muri mu buroko n'abarekurwa muri Ruhengeri rero iyo komisiyo yayoborwaga na prefe Charles Abagerageza ikaba yari irimo n'aba superefe ba Ruhengeri bakoraga kuri prefegitura barimo Kayitana Kayitani Kayitana Kayitani yari ashinzwe ubutegetsi n'amategeko akaba yari n'umwanditsi w'iyo komisiyo uyu musuperefe namuvugaho amasegonda nk'abiri yari umusuperefe w'umugome cyane akomoka icyangugu yize muri Kristu Rwinyanza no muri kaminuza abasuperefe ku Gikongoro abasuperefe Inyanza hano na hano mu Ruhengeri yakoze jenoside ku buryo buremereye yari umuntu ufite ubugome budasanzwe kuba rero barashinze kuba umwanditsi w'iyi komisiyo nuko bari bazi ko nta muntu azagirira abatutsi kandi niko yabigenje abandi bari barimo ni abasuperefe nabo bamwe muri bo muzi barimo uwitwa Ntarwanda Celestine Ntaganda mwa Felicien bakoraga kuri prefegitura ya Ruhengeri hakaba Nzana na Dismas wa Busengo umwicanyi ruharwa Semasaga Faustin wari wa superefegitura wa Kirambo hakabamo Lieutenant Colonel Bizimungu Augustin wayoboraga ingabo mu Ruhengeri n'abakozi b'iperereza barimo Munyangogo Eugene ndetse n'uwamusimbuye witwaga Thomas Murinda bari barabakozi b'iperereza mu Ruhengeri hakabamo rero mvu uburyo byari bitangaje n'abakozi b'inkiko babaga muri iyi komisiyo kandi ubundi umucamanza ni umuntu wagombye kutabogama wagombye kutagaragara muri komisiyo nk'izi ariko muri iyi komisiyo yatoranyaga abafungwa n'abadafungwa mu Ruhengeri uwari vice perezida w'urukiko rw'ubujurire urunguru vice perezida warwo yari mu batoranya abagena ko bafungwa n'abadafungwa yitwaga Barenga yabo Francois ntabwo byabaga ari urubanza rwabaye ndetse n'uwari substitut wa procureur witwaga Andrea Mutemberezi nawe yabaga muri iyi komisiyo hamwe na Alphonse Bihira wari umucamanza mu rukiko rwisumbuye rwa Ruhengeri ibi bikabereka ko mu by'ukuri nimwe nababwiraga ko nta butabera bwabagaho iyo buza kubaho gaho iki ni ikimenyetso kuko nta kuntu umucamanza yagombye kuba muri komite zitoranya ibyitso abitwa ibyitso bagomba gufungwa n'abagomba kurekurwa ndavuga ikindi kandi ku birebana muri kaminuza ya Nyakinama hashyizweho amatsinda ya mbere itsinda rikomeye ryatekereje mu buryo bwa politiki uburyo hajyaho ishyaka ry'intagondwa bamaze kubona yuko MRND hari ukuntu bamwe batizeraga MRND cyane bamwe mu bakiga bakomoka ahangaha basangaga ngo MRND idashyira umwete
mu bijyanye no gutoteza ndetse na gahunda yo gushyiraho ishyaka yo kubishyaka ry'intagondwa ryeruye bituma muri kaminuza ya Nyakinama abarimu bahigisha ndetse n'abandi bize bakomokaga mu Ruhengeri barahakoreye inama muri 1992 mu kwezi kwa kabiri bayobowe n'uwitwa Charles Ndereyehe ntaho ntuye mujya mumubona ku mbuga nkoranyambaga ba mu Buholandi noneho ahurizwamo abarimu ba kaminuza barimo Nahimana Ferdinand ukomoka muri komine Gatonde Imana iragaba baributsa Alex Nshimiyimana Dr. Eugene Rwamucyo n'abandi bose n'abanyaruhengeri bahurira muri kaminuza bashinga ihuriro bise ihuriro ry'abaharanira Repubulika bareba kure mu Gifaransa ni Cercle des Républicains Progressistes iri huriro ryemeza ibintu bibiri by'ingenzi cya mbere bemeje yuko bamaganye MRND kuko babona MRND idashishikaye cyane mu guhuza rubanda nyamwinshi mu mugambi wo kwamagana inkotanyi no gutoteza abatutsi icya kabiri biyemeza gushinga ishyaka ngo rizaharanira inyungu za rubanda nyamwinshi no kwihutisha umugambi wo kurwanya FPR bakayisubiza i Bugande niho rero havuye izina ry'impuzamugambi ryanavuyemo gushinga ishyaka rya CDR icyo bisobanuye nuko igitekerezo cyo gushinga CDR cyatangijwe n'intiti bikorerwa muri kaminuza ya Nyakinama mu Ruhengeri n'iri tsinda ryari riyobowe n'intagondwa Ndereyehe Charles ntaho ntuye uba mu gihugu cy'u Buholandi ibi ngibi byanagaragajwe na n'inzego z'iperereza z'u Rwanda icyo gihe urwego rw'iperereza imbere mu gihugu rwayoborwaga na Dr. Yamuremye Augustin nyakubahwa perezida wa Sena w'iki gihe yakoze raporo ku itariki 18 z'ukwa munani 1992 yerekana iby'iryo tsinda nababwiye ryashingiwe mu Nyakinama agaragaza ko Ndereyehe yasezeye muri MRND mu nama yari yabereye mu Ruhengeri ayishinja kuba itarengera bihagije inyungu z'abahutu ngo we na bagenzi be biyemeza guhita basezera muri MRND bagashinga ishyaka rizarusha MRND rizashyira imbaraga mu kurengera abahutu niyo nkomoko ya CDR murabyumva ibyo nababwiraga ko n'inzego z'iperereza zabyerekanye yewe ni ikinyamakuru cyitwa Isibo aha ni mu buryo bwo kubaha ibimenyetso ngo mudakeka ko ari ibintu mpimba cyangwa ashingira ku kimenyetso kimwe ikinyamakuru cyitwa Isibo cyari cya Sixbert Musangamfura wo mu ishyaka rya MDR ritari ribogamiye na buke kuri FPR mu nimero yacyo ya 45 yasohotse ku matariki ya 4 kugeza ku ya 11 Werurwe 1992 yanditse inyandiko bise ngo ko abanyabwenge bashinze ishyaka n'ishyirahamwe rifite intego yaryo ya mbere itihishiriye yo kurimbura Gatutsi ishyaka n'ishyirahamwe rifite intego yaryo ya mbere itihishiriye yo kurimbura Gatutsi muri iyo nyandiko Isibo yagaragaje ko uwo mugambi wateye abahutu benshi isoni inasaba ko abacisha mukuri bahaguruka bakamagana uwo mugambi wo gutsemba ubwoko bumwe no gukwiza inzangano mu Banyarwanda w'izo nkozi z'ibibi zigamije kumena amaraso ako gatsiko k'abagizi ba nabi ni Isibo ibivuga ba Cercle des Républicains Progressistes karakomeye kakaba kagaba n'amashami hirya no hino mu gihugu cyane cyane muri kaminuza i Butare ikindi kimenyetso nacyo ngira ngo mbibutse kuko murakizi ni ijambo Perezida Habyarimana yavugiye hano mu Ruhengeri kuri stade ya Ruhengeri ku itariki 15 z'ukwa 11 1992 nacyo iryo jambo naryo ni kimwe mu bimenyetso by'itegurwa rya jenoside kuko ayo magambo Perezida yavuze ubwayo ari mu mugambi wa jenoside utihishiriye dore mbavemo agace gatoya Habyarimana muri iyo nama yari yahujemo interahamwe nyinshi zikomoka hano mu Ruhengeri n'abategetsi yaravuze ngo igihe nikigera nzakora ku nterahamwe maze tumanuke koko niyo mpamvu nsaba umunyamabanga mukuru wacu kumvikana n'abacuruzi kugira ngo dushake ibitambaro by'interahamwe kuko interahamwe iyo ziri mu mwambaro wazo ziraberwa koko ziraberwa rwose ugasanga nibashake rero barambwiye ngo icyo gitambaro kirahenda ariko nticyahenda kurusha indi myenda tugura nibashake ibitambaro by'interahamwe zambare zigaragare
kuvuga ngo igihe nikigera tuzamanuka icyo yitaga kumanuka ati kandi naramwe tuzazambika icyo yitaga kumanuka ni ukubashora mu baturage kujya kwica abatutsi kujya gukora jenoside mwibuke ko nyuma y'icyumweru kimwe Habyarimana avuze iryo jambo nyuma y'icyumweru kimwe gusa ku itariki 22 z'ukwa 11 1992 umujyanama wa MRND mu bya politiki ku rwego rw'igihugu rewo Mugesera akabari na vice president wa MRND muri Gisenyi yagiye iwabo kukabaya avuga ya diskuru muzi abwira abaturage ko bagomba kwica abatutsi batababariye n'abana bakabata muri Nyamarongo ngo bakabasubiza iwabo muri Ethiopia murumva ko Mugesera mu by'ukuri yashyiraga mu bikorwa kwa kumanuka Habyarimana yari yavuze ku itariki 15 z'ukwa 11/1992 hano mu Ruhengeri nanone mu bira byaranze itegurwa rya jenoside ni inama zitandukanye harimo inama zakoreshwaga na ministre Nzirorera inyinshi zikabera kwa nyina muri segiteri ya Busogo komine Mukingo cyangwa ku kabarike kari mu byangabo kitwa Isimbi Bar ndumva mundusha kuhamenya hakaba nizaberaga nizo yakoreshaga zikabera ku biro bya komine Mukingo zikitabirwa n'ibikomerezwa bikomoka mu Ruhengeri birimo Colonel Auguste Bizimungu nababwiye wayoboraga ingabo mu Ruhengeri Colonel Frem Setako wari umwe mu basirikare bakomeye bakomoka mu Ruhengeri wakoraga muri leta majoro I Kigali Burgumestre Juvenal Kajerijeri wa Mukingo na Harerimana Emmanuel wamusimbuye Esdras Baheza wari umucuruzi Jean-Baptiste Nyarisore Jean-Baptiste yari umuyobozi mukuru w'ishuri rya Isaiah Busogo ubonawe muramuzi ubu ngubu baba mu gihugu cy'u Buholandi turizera yuko aba bantu iherezo nabo ubutabera buzabageraho mvuga ku ruhare rw'abagore ubwo ninje muri jenoside nyirizina ngana ku musozo ndetse n'ipfobya niho ngiye gusoreza kuko jenoside yose isozwa no gupfobya no kuyihaka ari prefecture ya Ruhengeri abagore bagize uruhare rubi cyane mu kwica abana kwica impinja kwica ushahura abagabo no gukora ibindi bibi umwe muri bo bari we mbaha urugero umugore witwa Nyirakamanzi Foyibi wari conseiller wa segiteri jenda mu yahoze ari komine buri ibamwitaga Nyirakamodoka iryo zina rirazwi yari yarashinze bariyeri yitwaga Nyirantarengwa na nubu abantu baracyahita kuri Nyirantarengwa izina ryarafashe iyi bariyeri ya Nyirantarengwa rero yari ku cyamabuye nta mututsi wayirengaga yaba impinja yaba umusaza w'abakecuru bose yarabicaga abandi akayobora ubwicanyi akabicisha interahamwe Nyirakamodoka yahoraga afite imbunda yambaye imyenda ya gisirikare yakatiwe na gacaca aha tunaboneraho gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuba bwarakwiye itegeko ryo kwica kuko umuntu nk'uyu nguyu ubundi kuba afunze gusa ni impuhwe z'igihugu nyine mwumva ibyaha gacaca yamuhamije ibyaha byo ku rwego rwa mbere no ku rwego rwa kabiri kubera uburemere n'ubugome bwe yahamijwe ibyaha biteye bityo ndabisoma uko bimeze gucura umugambi wa jenoside gutegura jenoside gushishikariza gukora jenoside kugenzura no kuyobora ibikorwa bya jenoside gukora jenoside ari umuyobozi kwamamara mu bwicanyi kwica urubozo ibyo ni byo mu rwego rwa mbere mu rwego rwa kabiri ahame n'ibyaha bigizwe no kwica kujya mu bitero no kuyobora bariyeri uyu mugore mperuka afungiye muri gereza ya Musanze niba ari bakiri simizi ku ruhare rw'abanyamadini uvuze ko jenoside n'ingengabitekerezo yayo nta cyiciro yasize abanyamadini ndabaha ingero ebyiri mu itorero ry'abadivantiste ahitwa Hesha hicaye abatutsi batari bakeya pasiteri w'umudivantiste witwa Seriyozo yigishaga urwango ku isabato avuga ko abatutsi imana yabakuyeho amaboko urwo rusengero yayoboraga hari abatutsi bibeshye barahahungira arabicisha yaje gupfa nyuma ya jenoside njya nkunda kuvugana n'abantu iyo baza bati abantu bitabye imana umuntu nk'uyu aba yaritabye nde n'iki imana ibakoza ntabwo tukimenya abantu nk'abo ugomba kuba bigora ku ruhande rw'abapadiri ndavuga umwaka umwe gusa mu myaka cyane cyane ya 1991 1993 abapadiri bo muri diyosezi ya Ruhengeri
bagiye barangwa n'inyandiko kwandika inyandiko zigore ku kuri zinabiba urwango ku buryo ubona aba bantu bari bashinzwe ku imbaga y'Imana bafite bamwe muri bo batannye bagatanga urugero rubi cyane kuko bagiye muri propaganda ya leta kandi propaganda y'ubutagondwa bukomeye nafata urugero rw'ibaruwa ibaruwa ndende y'impapuro esheshatu yanditswe mu rurimi rw'igifaransa ku itariki eshanu z'ukwa gatatu 1993 ni muri cya gihe ya raporo ya Carbonari nababwiye yari iriho ikora raporo yabo yerekana uburemere bw'ubwicanyi bubera hano mu Ruhengeri abapadiri bishyize hamwe bandika ibaruwa ikwiza ibinyoma ibeshyuza ukuri kwari kwagaragajwe n'iyo raporo abapadiri 15 bandika bavuga iki bahakanaga ko ingabo za bavuga ku cyambere ko ingabo z'inkotanyi atari abanyarwanda ko ahubwo ari abagande ko igihugu cyatewe n'abagande abarwana urugamba rwo kubona igihugu atari abanyarwanda ahubwo ari abagande cyo ni kimwe ngo bakaba bashyigikiwe na perezida Museveni akaba ngo ari ukwiye kwamaganwa kuko ari we nyirabayazana w'intambara icya kabiri bakavuga ko ngo impamvu hari ibice by'u Rwanda inkotanyi zigaruriye ngo byatewe n'uko ingabo z'u Rwanda amahanga yazimye uburenganzira n'imbunda zo kurwana n'inkotanyi ngo zisubize i Buganda umuntu akaba yakwibaza amahanga yaho yagombaga guha ingabo z'u Rwanda uburenganzira no guhangana n'inkotanyi ni bande icya gatatu bikomye itangazamakuru ryo mu Rwanda n'iryo mu mahanga bakavuga ko ribogamiye ngo ryandikaga ribeshyera u Rwanda ubwicanyi bwakorwaga na leta n'ingabo zayo ngo izo zari inkuru z'ibinyoma ngo kandi z'uruhande rumwe gusa abapadiri hari naho bagera bakivuguruza mu by'ukuri kuko muri iyo baruwa yabo banemera ko muri komine nyinshi zari zigize perefegitura ya Kibuye Ruhengeri na Gisenyi hishwe abaturage b'abasivili ariko abapadiri ntiberekana uwabishe uwari we kandi nyamara babaga barishwe na leta bakavuga gusa ngo ibyabaye ngo ibyo byabaye byaramaganywe ngo nta kuvuga rero ngo ibyo byabaye byaramaganywe nta mpamvu yo kubigarukaho bivuge ko kuba aba banyamahanga bari muri iyi komisiyo barerekanaga yuko hari ubwicanyi bukorwa na leta ngo ibyo birahagije ngo nta ugomba kongera kubivuga no kubigarukaho bagakomeza bavuga iki bakongera ngo FPR nta kintu gifatika irwanira mu byumve neza nta kintu gifatika irwanira ngo kuko impamvu zayo z'urugamba nta shingiro zifite bagasoza bavuga ngo nta na rimwe urugamba rwayo rugomba kwemerwa no gushyigikirwa uze ko bariho barahakana yuko inkotanyi atari abanyarwanda nicyo bahereyeho bavuga ko kandi urwo rugamba rw'inkotanyi rutagomba kwemerwa no gushyigikirwa bakanakomeza bagasoza bavuga ngo uwemera gushyigikira FPR n'urugamba rwayo ni umugambanyi iryo jambo umugambanyi ryarakoreshejwe kenshi n'abandi Wenceslas Karuta ntakarakorwa Pierre Senior ntakarakorwa Pierre Junior Sibomana Valens Nturo Mathias Niyonsabizayi Nsengiyumva Venal Habiyambere Pierre Claver Zirarushya Leopold Duhirimana Placide Rwamayanje Jean Baptiste Nizumuremyi Patrice Bareke Gregoire Sano Jean Baptiste na Twagereza Tadeye Ndashingeri ntabwo bakoze ubwicanyi hano gusa nigeze kukivugaho naho bagiye gukora hirya no hino mu gihugu bayoboye jenoside barateguye jenoside baranayikora i Kigali navuga ku ruhare rw'abanyamakuru mpere kuri Ferdinand Nahimana wayoboraga Renfo uyu niwe watanze amabwiriza yo guhamagara ubwicanyi bw'abatutsi mu Bugesera muri 1992 akoresheje Radio Rwanda basomye itangazo rivuga yuko ko ngo ku mucuruzi witwaga Gahima havumbuye urutonde rw'abahutu bagomba kwicwa nyamara ryari ryahembwe na Nahimana ubwe ariha umunyamakuru ukomoka muri Butaro hirya muri Burera Jean Baptiste Bamwanga aba ari uri soma uyu Bamwanga yanayoboye ibiganiro bihamagarira gukora jenoside cyane mu gihe cya jenoside kuri Radio Rwanda yagiye afatanya na mugenzi we nawe ukomoka muri Ruhengeri Alex Nshimiyimana ubu ngubu uba muri Autriche muramuzi mu kiganiro cyitwaga Ejo Nzamera Nte
muzi abandi banyaruhengere b'abanyamakuru no heri hitimana kuri radio Rwanda na Eritrem nabandi kwabwira sharendere yehe yayemoraga ikigo cyayizari rubona muri genocide mu karere ka Huye yahayoboye genocide mu buryo buremereye mugenzi we witwaga Dr. Kariste Mirasano wavukaga muri commune Ndusu uyu yayoboraga retori Nyanza ikigo cyari gishinzwe gutunganya amata Mirasano yari yarashyizeho amabwiriza abuza kugura amata y'aborozi b'abatutsi bahari isonga no muri rusatira yose inka zabo bituma bazirya kuko amata batari bagishoboye kuyagurisha abandi banyaruhengeri barimo baganga n'abarimu ba kaminuza Dr. Jean Berikimas Nshimyumuremyi wo muri komine Butaro wari umuyobozi wungirije wa kaminuza Butare Dr. Eugene Rwamucyo aba ni bamwe mu bayogoje umujyi wa Bukwa Huye ku gikongoro inganda z'ibyayi za amata na kitabi nazo zabarwaga n'abanyaruhengeri Juvenal Ndabarinze wo muri komine Nkumba Donika Modoka Kapitaine Faustin Sebura aba nabo ni batwitse prefetura ya gikongoro wo muri genocide icyangugu uwitwa Sebatware Marcel wayoboraga uruganda rwa sima niwe watanze interahamwe intwaro zayogoje Bugarama afatanyije na Yusuf Munyakazi uyu Sebatware muzanamubona kuri Twitter na social media kimwe n'umukobwa we Donise Zaneza bapfobya genocide basabye ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu nyakuba perezida w'urukiko rw'ikirenga abanyacyubahiro mu nzego zitandukanye babyeyi bavandimwe mushyingura akarere ka Musanze meya wabivuze aya mateka kuko mufite inshingano ni make cyane mvuza iri ni irobo ryayo ubundi ni menshi ni ngombwa ko aya mateka yose akusanywa agashyirwa muri urwibutso rw'urukiko rw'ubujurire tuzafatanya kubagira inama muzarebe bukebuke uko ubushobozi bw'akarere bubishoboye mujye mubiteganya buri mwaka amateka tuyashyiremo ubu turishimira yuko dufite leta nziza iduha umwanya wo kwibuka aba bantu wo kubaherekeza kubazirikana iduha umwanya wo kubaka igihugu dukomeze rero dushyire imbaraga hamwe tucyubake turwanye abapfobya n'abahakana jenoside barimo benshi bakomoka ahangaha abo mu miryango yabo bahari n'abakangurira gushishikariza aba bantu kureka ibyo barimo kuko ntacyo bizabagezaho ba Eugene Shimamungu Rubanderehe ba Sebatware ibyo birirwa barimo basebya igihugu batukana